Blog Talk Radio. Bakunzi ba radio Ishakwe bayoboke b'ishyaka ryacu namwe mwese mwumva kino kiganiro ni kuwa 14 ukwezi kwa 4 mwaka wa 2020 murumva radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nkuko twabisezeranye mu kiganiro giheruka twavuze yuko tuza igice cya kabiri. Ikiganiro cy'ubushize twagikoranye n'abatumirwa n'ubundi bari kuri uyu murongo. Mukanya ndabafungurira mikro kugira ngo basuhuze abatwumva noneho dukomeze. Ikiganiro cy'uyu munsi rero inyito ndagira ngo mbere yuko nsoma iri buro ry'ikiganiro na mbere yuko mvuga ingingo tuza kuganiraho zindi nagira mbanze numve niba bagenzi banjye bahari noneho babibwire noneho dukomeze ikiganiro. Mikro zabo ndazifunguye ndabanza mpijambo ndabona wahageze imbere ni bwana Joseph Ngarambe. Urahura komeye ndakumva neza rwose. Ndagushuhuje rero nkaba nshuhuje n'inshuti zaradisha kuziro zitwumva. Murakoze. Urakoze cyane. Ndagira ngo ndabona na Dr. Nkiko Nsengimana ari muri studio ngo twumva niba unyumva neza. Mwiriwe Musanga Mfuna Ngarambe yabashuhuje na Musonera nizeye ko mukanya nawe abahageze. Mukomere rero ubwo ndagira ngo nsuhuze abakunda radio yacu Ishakwe turi kuvugiraho abantu bose bakunda ukuri kubyerekeye u Rwanda. Nizeye ko ikiganiro kiza cyunganira icyo twakoze ubushize tugashobora kunonosora ingingo twari twasize zisa naho zihagamye. Murakoze. Urakoze cyane. Mu by'ukuri twari twavuze nyine ko twagicumbikishirizaho cyari kigeze tuvuga ko tuzagikomeza uyu munsi. None reka na bwana Jonathan Musonera nawe asuhuze. Murakoze bavandimwe. Urakoze bwana Sixberi udufunguriye ikiganiro. Nagira ngo mbanze nsuhuze na bagenzi bacu turi kumwe muri iki kiganiro kandi nsuhuze abakunzi bacu abadukurikira amanywa n'ijoro. Mbararika nanone kugira ngo baze dukomeze muri iki kiganiro twiteguye gusubukura ku gice cya kabiri, kandi nkomeze no kwihanganisha ababuze ababo muri ibi bihe bikomeye by'icyunamo, kugira ngo tugume dufatane mu mugongo kandi turusheho kwihanganishanya muri ibi bihe bitoroshye. Imana n'amahoro yayo
bibane namwe muri iki kiganiro. Murakoze. murakoze cyane, ndagira ngo nanjye nongere mbasuhuze nyine nanibutsa abatwumva yuko iyi ari radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Iki kiganiro rero munsi ku itariki 14 Mata umwaka wa 2020 hakaba abatumirwa bakurikira bamaze kubasuhuza, bamaze kubibwira. Niba hari uwo byacitse ndanakongera nkabivuga mu ncamake. Turi kumwe nyine akaba ari we muyobozi wa radiyo Ishakwe, akaba ari n'umwe mu bagize inama akaba ari umukuru. Sixbe n'ubu ufite ikibazo kuko ranyaruka bakagenda rwose umuntu yiyumve interuro. Sinzi niba abagenzi banjye nabo ariko babyumva ndumva babivuga inkiko cyangwa musonera murumva ibintu niko bimeze rwose, niko bimeze, ngira ngo ni mikoroze zigenda zicika. Biracika cyane rwose ku buryo nk'uko wavuze amazina yacu ariko umuntu ntayumve. Ni ukunyihanganira, ndagerageza kuguma hamwe turebe ko bishobora kumvikana kurushaho. Ubu muranyumva neza? Ubu turakumva. Nanjye ndiho ndagerageza kwiyumva ngo numve niba ijwi risohoka neza. Rero nk'uko ryagiye ryongera riragenda rikaza ritinze. Nibyo, ndumva harimo ikibazo cya tekinike. Ndagira ngo yenda duhite dutangira ikiganiro noneho ndebe uko ngikosora ariko ikiganiro gikomeza. None nagira ngo nibutse abatwumva ko iki kiganiro twakise urwango hagati y'u Rwanda ruturuka hehe. Iki kiganiro ni igice cya kabiri cy'icyo twabagejejeho mu cyumweru gishize, cyari gifite inyito yitwaga ese kuko rokora abatutsi. Nk'uko byagenze ubushize murakigezwaho na Jonathan Musonera, umuyobozi mukuru wa komisiyo iharanira ukuri ku marorerwa yabaye mu Rwanda, Rwanda Truth Commission. Hakaba Dr. Nkiko Nsengimana, umukuru w'inama y'ubuyobozi bw'uwo muryango, Bwana Joseph Ngarambe, umuyobozi wa radiyo Ishakwe, akaba n'umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, hamwe na Sixbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Turakomeza kungurana ibitekerezo ku mpamvu zateye cyangwa zikomeje guhembera urwango hagati y'abahutu n'abatutsi, kugeza imivu y'amaraso abanyarwanda bakica abandi babaziza ubwoko bwabo, ubutegetsi bugasimburana ariko urwo rwango rucogore. Uruhare rw'ubutegetsi ni uruhe? Umuti uzashakirwa hehe? Nagira ngo mpite nk'ijambo Bwana Joseph Ngarambe. Hari abantu bari batubwiye bati mutinda cyane ku byerekeranye n'iki cyorezo cya corona, ngo tukabigiha mbese umwanya munini cyane. Ariko rero ni ikintu gikomeye cyane, nibwo buzima bw'isi muri iki gihe, nibwo buzima bw'abantu kuri iyi si. Ntabwo umuntu yabyirengagiza kuko ni ikibazo gikomeye cyane kandi kizagira ingaruka ziremereye cyane, haba ku buzima bwacu ku giti cyacu, ndavuga nk'abantu, haba ndetse no kuri iyi si dutuyeho. Nagira ngo mpe ijambo Bwana Joseph Ngarambe atubwire mu ncamake icyorezo kigeze hehe, noneho dukomeze ikiganiro. Siniteguye cyane ariko aho mbiherukira Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zikomeje gutumbagira mu bindi bihugu byose byo ku isi. Sinibuka neza byari bigeze nko mu 2024 hari. Bufaransa nabwo bumaze kugeza mu 2015. Abongereza musonera kubivuga nabo barakataje cyane, bashobora no kuzanyura ku Bafaransa. Abadage baracyari mu 3000. Mu by'ukuri umuntu abivuze mu magambo makeya muri kino cyorezo cya coronavirus, umuntu yavuga ko mu Burayi biriho bigenda bisa n'ibicogora.
ndetse ejo habayeho ijambo ryari ritegerejwe cyane rya perezida Macron hano mu Bufaransa, aho yavuze nyine ko tugomba kongera nyine igihe cyo kuguma mu ngo zacu, cyo kuguma mu ngo zacu nyine byo bita confinement, lockdown, kugeza ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu. Ni ukuvuga ko bajyaga baduha iminsi 15, noneho yaduhaye ukwezi, ariko akaba yizeza abantu nyine kugira ngo morali itagwa, akabizeza ati muri icyo gihe tuzaba twatangiye kubaha gahunda y'ukuntu gake nyine ibintu bizagenda bisubira mu buryo, abantu batangira gukora nuko bazabikora, ariko rero byose bizaterwa nuko kuri iyo tariki imibare izaba imeze, mu bitaro bizaba bimeze. Cyakora iyo umuntu yitegereje harimo icyizere kitaraba kinini cyane, kidahagije, ariko kiracyari. Urumva rero kuvana ku minsi 15 yo kuguma mu ngo zacu baduhaga, none bakaba bishyize ku minsi 30 kugeza ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu, ubwabyo ntibyoroshye. Rero nta cyizere kiragaruka mu by'ukuri. Urakoze cyane. Ntabwo ndi buvuge menshi kubera ko mwambwiye ko iwanjye amajwi adasohoka neza. Ubwo nagira ngo yenda mbere yuko tujya mu kiganiro na bagenzi bacu bari kuri uyu murongo batubwire mu ncamake cyane nk'agace k'umunota uko byifashe aho batuye. Nagira ngo mpere kuri Jonathan Musonera. urakoze muvandimwe Sixbert. Nihuse cyane, twebwe imibare y'abantu bamaze kwandura bamaze kugera mu 93,873. Tumaze gupfusha abantu 12,101. Bigaragara ko muri iki cyumweru gishize kugeza uyu munsi, icyumweru kimwe tumaze gupfusha abantu bari hejuru y'8,000. Murumva ko ari abantu benshi rwose. Biragenda bizamuka mu buryo buteye ubwoba, nta nubwo twari twamenya bizahagarara ryari mu by'ukuri. Mu buryo rero bugaragara ku isi yose urabona hamaze kwandura abantu barenga 1,1,970,225. Abamaze kubasha kuvurwa ni 469,926. Abamaze gupfa mu buryo bugaragara ubu ngubu biragaragara ko ari 124,544. Ni ibyo bigaragara update zatanzwe mu minota 10 ishize. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana. Byifashe bite aho iwawe? Mu Busuwisi urebye umubare nayo navuze ubushize w'25,000 umaze kurengaho nk'abantu 800 mu minsi ine ishize. Ni ukuvuga mbese yuko abantu barimo gufatwa n'iyo ndwara barimo kugenda bagabanuka. Mbere hari nka 800 n'igihumbi ahubwo ku munsi, none ubu turi ku bantu iminsi ibiri ikurikiranye ku bantu 250. Birimo gusa rero n'ibimanuka ariko bikiriho. Tukaba twizera rero yuko mu minsi iri imbere nako n'ejo ubutegetsi nibwo buzavuga ukuntu natwe dushobora gutangira gusohoka buhoro muri uku gufungirana mu ngo. Abantu bamaze gupfa bari mu 1,100. Niho tugeze muri make. Urakoze cyane. Mu gihugu cya Finland naho imibare abanduye kugeza ubu bari hafi 3,000 hafi yabyo. Make icyorezo hano ntabwo kana bwinshi cyane, ariko rero ikigaragara nuko ari isi hose, ntabwo na hano bizabura kuhagera ngo bigire nubwo basa naberekana ko imibare igenda igabanuka, ariko nkeka ko ari icyizere babaha abantu kuko
baracyafite byinshi cyane bagomba kwitondera, ubuzima ntiburasubira mu buryo, bityo ahubwo n'ingamba zitangwa zikaba zongeraho nk'ukundi kwezi hagomba kuba abantu bakiteze imbere. Mu Rwanda naho abarwaye, abavuga ko barwaye bamaze kugera mu 150, ariko hari nk'amakuru uyu munsi, hari nk'umuntu rwose ambwira ati hari umuryango wa bene wacu urimo abantu 5 banduye bajyanywe mu bitaro, bikaba bigaragara rero ko imibare yenda twumva ishobora kuba atari imibare kuko inoze. Abanyarwanda ruturuka hehe? Ubushize iki kiganiro tuvuga muri make amateka y'urwango hagati y'abahutu n'abatutsi. Ni iki cyabaye cyatumye abahutu n'abatutsi bagira urwango rugeraho imivu y'amaraso itemba mu gihugu hose, imivu y'amaraso igakomeza gutemba, abantu bagakomeza kwica abandi babaziza ubwoko bwa? Ibyo bintu byaturutse hehe? Ese ubutegetsi bati ese ko kera niyo tunarebye amateka uko tuyabwirwa, uko amateka ni ukuvuga amateka mbese n'abanditsi banyuranye, hari ibintu byinshi cyane bagenda na yuko mbere duhereye nko kuri Gihanga cyahanze u Rwanda, iyo duhereye aho ngaho dusanga nk'icyerekeranye n'ubutegetsi, kuko ni kimwe mu byateranije abanyarwanda. Ndumva icyo twaza kukiganiraho tukareba kuko uruhare rw'ubutegetsi ni uruhe. Ubutegetsi rero icyo gihe cya kera ikigaragara ni uko hari ukuntu bwasangiwe, noneho abagabekazi, kandi umugabekazi yabaga akomeye, nyine umwami yaturukaga mu miryango y'abanyiginya, noneho umugabekazi agaturuka mu miryango yitwaga ibibanda. Muri iyi ne harimo umwe waturukaga mu bantu bo mu bwoko bw'abahutu. Ibyo birakomeza bigeraho biza guhagarara, bavuga ko ngo abahutu bagomeye ingoma, bityo ko batagomba kongera kugira uruhare. Aho yenda twaza kuhagaruka umwanya nuboneka, ariko nagira ngo ntizimbye mu magambo ngo mpite mbaha ijambo. Ubushize Yonatani Musoni rero hatubwira ibintu bikomeye cyane, nagira ngo mu by'ukuri mbariwe mpita mperaho ntiriwe nanagira ibindi bisobanuro mbi. Jonathan Musoni. Urakoze muvandimwe Sixbert nanone kumpa ijambo. Nanone nk'uko nari nabitangiye ubushize, nagira ngo n'ubundi turasubira inyuma muri aya mateka, kuko uru rwango ntabwo ari urw'ejo mu gitondo, urw'ejo bundi, ni urwango rumaze imyaka myinshi, ku buryo kurusobanura bisaba ubusesenguzi bwimbitse. Nkaba nasabaga ahubwo ko nanone ndagira ngo nsubire inyuma dutangirire kuri bagenzi banjye mwebwe turi kumwe mu kiganiro, kuko muranduta mundusha aya mateka. Twongere tuyatangiremo turebe mu by'ukuri uru rwango n'ubukana bwarwo uko bwagiye bukurikirana kuva mu gihe cy'abami kugeza uyu munsi, kuko nifuje ko tuza kuganira kuri iyi ngingo yindi y'intambara y'iya mbere Ukwakira 1990 yafashije FPR kurangira 1994 ifashe ubutegetsi yirukanye ingoma ya Perezida Habyarimana.
noneho naho tuze kureba urwango rurimo ubukana bukarishye bwagiye bukoreshwa mu gihe cy'iyo ntambara na nyuma yayo, n'uruhare bwagize mu ihanurwa ry'indege. Ihanurwa ry'indege rigakurikirwa na jenoside yakorewe abatutsi igatsemba abatutsi. Tuze no kwibaza nanone no ku bibazo bitatu buri gihe nkunda kwibaza cyangwa se no kubaza mu biganiro nuko ntarabona usubiza, impamvu buri gihe iyo habaye impinduka z'abashaka gufata ubutegetsi mu Rwanda, buri gihe haba ibitambo by'abatutsi bagomba gupfa, abandi bakamburwa imitungo yabo, abandi bakameneshwa mu gihugu, nk'uko byagaragaye 59, 73, 90, 94 birangira batsembye abatutsi nk'uko bigaragara mu mateka yacu. Noneho tuze no gukomeza kuri uru rwango rero rwa FPR n'ubukana bwo kwica abahutu uko byari bimeze. Ese ikindi kibazo nanone ndi bushake kugira ngo tuze kuganiraho nifuje ni ukwibaza ngo ese ni iki gituma mu by'ukuri abahutu muri rusange cyangwa se abari bafite izo ngengabitekerezo z'urwango bananiwe kurinda umubare muto cyane w'abatutsi nk'uko byagaragaraga mu mibare yatangwaga bavuga ko abatutsi ari 15% cyangwa se 14%. Ukibaza utese ni iki gituma umubare munini w'abantu 84 cyangwa na 5% bananiwe kurinda umubare mutoya, ahubwo bakawusukaho urwango nk'urwo twabonye 94 rwari rugamije kubatsemba bose bagashiraho. Bwana Sixbert ngira ngo wenda nabampagarariye aho abagenzi banjye bakamfasha, noneho tukaza kwinjira muri ibi bibazo nyamukuru. Murakoze. Urakoze cyane Jonathan Musonera, urakoze cyane koko. Reka duhere ku mateka y'uru rwango. Nagira ngo nk'uko wabivuze, umukuru muri twebwe ngo zitukwa mu nkuru, umukuru muri adusobanurire aya mu mateka mu ncamake rwango. Wari wavuyeho ntabwo tumenye umukuru arinde. Agombe kuba ari jyewe nanjye sinamwumvise. Nari mvuze ko umukuru ari Bwana Yozefu Ngarambe, navugaga mu ncamake mu mateka uru rwango ruturuka hehe. Noneho Dr. Inkiko Nsengimana ahite amukurikira. Urakoze cyane. Nyine ibyerekana ku gucikagurika kw'ibyuma byawe ni uko nyine uwo mukuru muri twebwe utari wamuvuze, nubwo nge niketse nyine nkakwakira, ariko na Musoni akaba yarabibagije. Urakoze rero kumpa ijambo. Reka ni ibintu bitoroshye nk'uko Musoni yabivuze kumenya aho urwo rwango rwatangiye hagati y'abatutsi n'abahutu, ariko ndagira ngo mbanze mbasabe ko yego urwango ruzwi cyane rumaze n'igihe kinini hagati koko y'abatutsi n'abahutu, ariko hagiye habamo n'izindi nzangano nazo tutagomba kuza kwibagirwa, zigira uruhare mu gusenya igihugu ndetse bigacyaza n'urwo rwango hagati y'abatutsi n'abahutu. Aha navuga nk'ibyabaye ku Rucunshu. Ntabwo byari hagati y'abahutu n'abatutsi, hari hagati y'abatutsi n'abatutsi ubwabo. Ubwo rero abatutsi bari barafashe ubutegetsi. Nyuma yo gufata ubutegetsi nabo hagati yabo baza kujya babona kuba hari bamwe batabikwiye. Sixbert watangiye uvuga ko mbere hari amoko y'ibibanda, aho nyine abami b'abanyiginya bashakaga n'abamikazi cyangwa abagabekazi nyine ku buryo babaga bageze ku ngoma, bityo ubutegetsi bukaba bwari busangiye mu by'ukuri, kuko umugabekazi nawe yabaga ari umuntu ufite ubutegetsi, kugeza igihe nyine abahutu baje kuvanwamo mu moko akomeye umwami w'umunyiginya agomba gushakamo,
bityo abahutu nyine bakavamo bavuyemo bakaba nyine abantu basuzuguritse, niko umuntu yabivuga, benshi cyane ariko basuzuguritse. Gusuzugurika ni ukuhe rero? ni ukuba mbese nk'ukoronijwe mu gihugu cyawe bakakunyaga byoroshye. Abo babikoze nyine ni ukuvuga bari abatutsi, bakikubira ibyiza byose by'igihugu cyangwa hafi ya byose, bakagusuzugura, bakagukwena, bakagupfobya, bakagutoteza amagambo. Ibyo byose rero ni bimwe mu biranga mu by'ukuri abari ku ngoma, ubwoko n'ubu uko bufata abo bavuga ko badafite bo uburenganzira buhagije mu byiza by'igihugu, uhereye ku butegetsi, kuko ubutegetsi burya nibwo bugenga nyine abagomba gusangira ibyo byiza by'igihugu. Hari ibintu 6B watangiriyeho, wavuze Gihanga, abanyarwanda, wavuze utabatutsi n'abahutu, ariko mu by'ukuri abatutsi n'abahutu ni imbere na mbere abanyarwanda. Ni bene Gihanga. Abanyarwanda rero ni bande? N'abo batutsi nyine, n'abo bahutu n'abatwa, bo basuzugurwaga na bose, bakandamijwe na bose, nta n'igihe kizwi bigeze bagira ubutegetsi, kereka iyo bamwe bavuga ngo habayeho kwimuka kw'amoko, abatwa bakaba barabasangwa ubutaka, kereka igihe nyine barabasangwa ubutaka nta urabubateraho, niho wenda abatwa bigeze kugira agaciro no gutegeka no kwishyira bakizana. Tugaruke ku batutsi n'abahutu, ko mu Rwanda tuzi rwo mu binyejana aho rwatangiriye ku Rwanda, ni ipiganwa ry'abahutu n'abatutsi muri biriya bihe by'ibinyejana nyine, aho abanyiginya baganjirije. Hari ibyo bitaga impugu, harimo ibyo bitaga zitegetswe nabo baje kwita abahinza nyine, ijambo pejoratifu nyine naryo rivuga ko batari abami, kandi ubundi bari abami, bakabita abahinza. Muzi bariya ba Mashira ya Nkaba, muzi ba Nyagakecuru mu bisi bya Huye n'abandi. Abo bose nyine umwami w'umunyigigi yagenda yica umwe agarura izo mpugu, bityo u Rwanda rwa Gasabo rwanganaga rwararuza kuba nyine u Rwanda runini, niko abanyarwanda barubonaga, u Rwanda rugari nyine. Muri icyo gihe rero habagaho nyine kwigarura ibyo bihugu, n'ababituyemo benshi babaga ari abahutu, bakica abo bami babo, bakabakorera n'ibindi mihango mibi cyane mutayobewe yo gufata ibishahu cyangwa ibinyita bakabitamiriza za Karinga. Aha rero mwari muvuga urwango, burya ruheraho. Ukora ibyo ngibyo ubumwanga rwose pe, ubumwanga wamugize ubusa, wamugize umuntu nyine ugomba umukuru muri we, umukuru mu muryango. Mfashe abahutu nk'umuryango, umukuru mu muryango, bakamuca ibyo bamuca, bakabitamiriza Karinga. Ni urwango rukomeye. Urwo rwango rukomeye rero rujyana no guhutaza, kwikubira, gusuzugura, bimwe navuze byose byo gupfobya, guhutaza birimo no kwica. Iyo uvuze yukomye, bakica abantu benshi cyangwa bakica bakeya bo kugira ngo nyine iterabwoba nyine, kuko ibyo byose ni byo bikorwa by'iterabwoba, kugira ngo nyine abenshi baceceke. Bikamara imyaka, noneho abantu bakagezaho rwose bakemera, bagahebera urwaje. Haba na za mite wazitangiye nyine, abo banyarwanda nyine, abo batutsi, abahutu n'abatwa ngo ni bene Gihanga muri mitoloji yacu. Gihanga rero nabo ubwawe nyine, abo ni abatutsi babikoze. Simpamya ko nta mutwe wabigize nk'uruhare cyangwa umututsi bavuga ngo ukuntu ubwoko busumbana. Ni nka sharite mu by'ukuri y'ubusumbane. Ubusumbane rero, iyo uvuga ko kana ko umusumba, burya ni intangiriro zo kuko umwanzi umusuzuguye, noneho n'ibikurikiraho nyine bibi by'urwango. Nawe kandi nyuma yaho harimo abagerageza bagahebera urwaje nyine, bagacisha make, ariko harimo n'abagira gutya bakagira urwango muri rusange. Urwango narwo rugenda rukura muri abo bakandamijwe, muri abo basa n'abakoronijwe, muri abo bapfobejwe, muri abo bagizwe nyine ubusa mu gihugu cyabo. Urwango rero twaza tuvuga urwango, hari icyo kintu cyo ko abari ku ngoma bakandamiye ubwoko n'ubu bukandamiza ubundi. Ubwo nahereye ku ngoma z'abatutsi nyine, z'abanyiginya by'umwihariko,
bitabuza ko nawe bo hagati y'abatutsi hagiye habamo ubwicanyi bukomeye, nabyo wenda turaza kubona umwanya cyangwa tuzawushaka ikindi gihe. noneho tuzamuke tugire mu bihe wenda by'abazungu, aho hari hatangiye kubaho elite y'abahutu. Abahutu bari barakandamijwe n'abazungu, bageze aho baraza ndetse banyamwongera bibi, amashuri bayakurira abatutsi, ibintu byinshi babikurira abatutsi ngo nibo bashoboye, bityo akarengane, ibyerekeye by'akarengane birakomeza. ubusumbane noneho buriyongera kuko twari tugeze mu gihe cya ekonomi, mu gihe cy'ifaranga ritangiye kugira imbaraga ku nka n'ibindi bintu by'ibinyagaciro abanyarwanda babaga bafite. bityo rero bagiye mu mashuri nibo begeraga cyane ifaranga kurusha, birumvikana kurusha abatararigiyemo. Abahutu nyine noneho bigenda biba umwaka, yasuka isigara nta kimaze cyane. Abari bafite inka bakomeza kuzigira, bagerekaho n'amafaranga, bagerekaho n'ubumenyi mbese bw'amajyambere aho yageze, kugeza igihe bakeya b'abahutu babashije kunyura hirya no hino, akenshi mu maseminari, bahuye n'ibihe byiza by'aho ababirigi nabo bari batangiye kurambirwa ubutegetsi bw'abatutsi ku mpamvu zabo, zitari impamvu zo gukunda abahutu. Bagize bati ibintu byari bikwiye guhinduka. harimo abavuga ngo habayeho ngo za reforme, habayemo impinduramatwara, ngo Rudahigwa yakoze ibintu byo kugabanya abahutu n'abatutsi by'inka muri za 1954. ibyo yego byarabaye, ariko harimo n'uruhare rw'abazungu. cya mbere cyo, ikindi cyo ni ibintu bikeya byaje bitinze, byari bikeya bidahagije, byari ibintu bidahagije kandi bije bitinze, bityo birakomeza bigeza nyine kuri iriya myivugambagatanya yo muri 1959. naho sinabo harimo abavuga ngo iyo myivugambagatanya mu by'ukuri ngo si bene Kanyarwanda b'abahutu ngo bayikoze, ngo ni abakoloni na Kiliziya Gatolika. ubwo ni uburiganya. Ni ibintu byari bisanzweho muri abo bahutu nyine, kuko imvugo ya Kayibanda, imvugo ya Gitera, imvugo ya Bamakuza, imvugo ya n'abandi nk'abo ngabo bose, yari imvugo ifite imizi mu mateka, ifite uburemere burenze ibyo bintu byo kuvuga ngo harimo uruhoshya, kuko n'abari abantu barazi n'ubwenge. Birakomeje noneho abahutu nyine bagiriye ku butegetsi mu ntangiriro z'imyaka 60 ndetse na independence bakaba aribo bayakira. nabo baba nk'uko kenshi bikunze kuba habaye revolution, aho usanga abakoze revolution mu mwanya wo kugira ngo bakosore byinshi banengaga, usanga nabo bakora nk'ibyo ngibyo, uko gukandamiza nabo bakavuga bati noneho mu gihe hacu reka tubakandamize. nabo bagira gutya, bakora ku buryo umututsi rwose aba umuntu wo hasi, bakamusuzugura, hakabamo no kwica mu bihe bimwe na bimwe nk'inyenzi zateye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Birakomeje ku bwa Habyarimana, iyo ni ingoma y'abahutu. noneho haje ibindi, iyo ngoma y'abahutu nawe yishe abandi bahutu, ni ukuvuga Kayibanda, perezida Kayibanda na bagenzi be bo muri Nduga. ubwo havutse ikindi kibazo cyo kuvuga mbere na mbere hari habayemo n'ibintu byo kwirukana muri 1973, kwirukana mu mashuri, aho wasangaga nabyo Musoni aho yabivuze ati kuki buzira ku batutsi. icyo gihe byaragaragaye cyane, aho nyine ikibazo cyari cyatangiye kuvuka hagati y'abahutu bitwa Abakiga bo mu majyaruguru, za Ruhengeri na Gisenyi n'igice cya Byumba, bishyira hamwe nyine bakavuga bati natwe turi abantu batotejwe kandi turi twiba abahutu nyabo, bari abanyenduga, no kuvuga amaprefecture yandi 7 asigaye, tugomba kureba icyo dukora, cyane ko dufite igisirikare baza kugikora. rero no muri iryo toteza ry'abatutsi kwari ukuyobyura, ari mu by'ukuri ku kigamijwe ari uguhirika ingoma ya Kayibanda na bagenzi b'ingoma bitaga iy'abanyenduga. hazamo nyine urumva abatutsi barishwe, barameneshejwe, ariko n'abahutu baza kwicwa. abahutu bo muri Nduga, Kayibanda ubwe na bagenzi be, ibyo twagiye tubivuga tubisubiremo, ni ngombwa. Kuzamuka rero Habyarimana asa n'utanze agahenge gatoya ku batutsi, ariko nta gahenge, kuko iyo witegereje umututsi ntabwo
yego hari ibintu yakoraga mu bucuruzi, yashobora kujya mu bucuruzi, ni ukuvuga Kayibanda ko ari uko mu butegetsi nta kiyongereye, ndetse urebye wenda ku bwa Kayibanda abatutsi bashobora kuba bari mu butegetsi kurusha uko byari bimeze ku bwa Kayibanda iyo witegereje, nta kiyongereye kinini cyane. Yego umututsi yabonye agahenge ntiyicwa muri iyo myaka tuvuge hagati ya 73 kugeza muri 90, no kuvuga mu myaka 27. Mututsi we asa n'umeze neza, ndetse na Habyarimana ni ukuvuga ingoma y'abakiga mu by'ukuri ni abahutu ariko b'abakiga. Iyo ngoma igerageza kwiyegereza abatutsi no kuvuga gufata umuhutu, abahutu ni ukuvuga nyamwinshi cyane igihugu, ni ukuvuga abahutu bo mu Nduga, kubafata ko ari nk'abo banzi. Hanatanga urugero nk'aho Habyarimana rwose akimara gukora coup d'etat, amaze kwica bamwe bakeya mu baje kwicwa nyuma b'abanyenduga bategekanaga na Kayibanda, ajya i Burundi ajya kureba Micombero, mu kirahure baranezerwa cyane ngo Micombero wari umaze no gukora jenoside y'abahutu muri 72, ngo ni umuvandimwe, barakundana cyane, nyine berekana urugwiro. Urumva rero ko Habyarimana yagerageje kwiyegereza abatutsi, ariko agamije gucungira hafi umwanzi yabonaga kuri we, ni ukuvuga abahutu bo mu majyepfo. Birakomeje noneho inkotanyi zirateye. Mbere gato yuko inkotanyi zitera mu by'ukuri mu ntangiriro z'imyaka ya 80, muri Uganda ibintu byabaye nk'ibijya guhinduka, habaho intambara barwanya Bamini, barwanya ba Obote. Noneho Habyarimana aza kubogamira ku muntu witwa Museveni, aza kubogamira kuri Museveni wafatwaga nk'umututsi mu by'ukuri, Muhima Munyenkore wafatwaga nk'umututsi, ndetse hari muri urwo rugamba harimo n'abatutsi nyine uzwi cyane akaba icyo gihe ari Rwigema. Ibyo byose rero Habyarimana akomeza kugenda yisuganya avuga ati abatutsi umuntu abafashe neza, akaba nubwo hashavuze ngo bashaka gutaka, avuga ko ikiraro cyuzuye, ikosa rikomeye cyane, cyangwa se byerekana ko mu by'ukuri nta rukundo rwari ruhari, byari kumvikana ku buryo bwa strategy. Ibyo rero byabayeho hagati ya Habyarimana, ni ukuvuga ingoma y'abakiga no kwiyegereza abatutsi. Buke rero Museveni aramutenguha, baratera, inkotanyi ziratera muri 90. Icyaje kugaragara tukibutse nuko bahise bafata abantu twarabivuze n'ubushize, babaterera mu buroko, ndetse hari hanagamijwe kubicura. Mu by'ukuri ibyo ntabwo tuzabigarukaho. Abenshi bari abahutu, warakoze 6 gukosora, benshi bari abahutu, 60% za resources nyinshi, nako ni nk'inkiko wabivuze, byibuze 60% bari abahutu, abasigaye bakaba abatutsi, ariko hagaragaye abatutsi cyane bari bavugwa. Bityo rero muri iryo tera ry'abatutsi noneho babaye nka alliance, ibaye kucudika n'ingoma ya Habyarimana n'abakiga, bibaye nko bihungabanye. Baza none kuvuga bati reka twikize abanyenduga, bityo tuzagume ku bukiga nako ku butegetsi. Barabafunga abenshi, muzi bakaramira n'abandi benshi, n'abatutsi hafi bose nyine bagaragara. Bityo rero biba umwaku kugeza igihe nyine hazi ibintu by'amashyaka menshi. Noneho baza guhindura gatoya strategy, novuga Habyarimana na systeme y'MNDCDR, baravuga bati umwanzi ni umututsi, murimbe gutyo mwese abahutu mwese murimbe mutyo, utabyumva nawe ni Nyagarwanda mu zindi, tuzarushaho kandi kugira ubukana. Umwanzi ni umututsi, indirimbo ziraza za RTM ziraza, za Kangura zari zabanje, indirimbo za Babikindi ziraza bibi ibyo ngibyo. Mu yandi magambo rero rwangano rw'abahutu n'abatutsi rukomoka ku butegetsi. Mu by'ukuri witegereje, ufashe ubutegetsi wo muri ubwo bwoko bw'abatutsi abashaka nyine kubugumana, noneho abandi bo mu bundi bwoko b'abahutu bagashaka kubakandamiza, nyine kubumvisha yuko badafite nta burenganzira bafite ubundi. Yego ari abanyarwanda, ari bene kanyarwanda, ariko bo mu rwego rwo hasi. Ibyo niko byaje bivuze amagambo make, niko byaje no kuba
kuba mu bahutu iyo babaga bariho bategeka, hagakubitiraho ko nabo hagati yabo habamo ayo macakuri, nyine ibintu byabaye bikeya kuko nabyo bishingira ku butaka, bishingira ku byiza by'igihugu, ibintu byabaye bikeya nyine nabo bagatangira bagakora ibintu bituma habaho urwango hagati yabo. Urwango rero rw'abahutu n'abatutsi rushingiye mbere na mbere ku butegetsi bugena ibyiza by'igihugu, bugena uko ibyiza by'igihugu bigomba gusaranganywa, uko bigenda binakura, bugatuma nyine n'ibyo byiza by'igihugu bigenda bitera imbere mu rwego rw'amajyambere. Noneho ubwo bwikubire nyine bukaba ubwabyo rushingiye ku rwango, kuko iyo umuntu mukandamiza umubuza uburenganzira bwe ubumwanga, noneho bikabyara n'urundi rwango rwabo nyine bakandamijwe nabo bazagira umwanya bakihorera. Niko nabivuga rero. 6B nabivuze amagambo maremare ko wenda biri bufashe ikiganiro buri wese abagenda agifatira, kandi mwari mwavuze ko ndi mukuru nyine, ubwo mfashe n'umwanya munini. Urakoze cyane Yozefu Ngarambe. Mu by'ukuri amateka wayavuze mu ncamake yose, ku buryo ibyo twari kuvuga ku mateka ndibaza ko turaza kubihina cyane, kubera ko yenda umuntu yakuzuza hamwe na hamwe. Noneho ubwo tuze gukomereza ku yindi ngingo ku by'amateka, kuko yenda hari nk'abantu baba bavuga batari ko se biriya byo kurutanisha amoko, mu by'ukuri nyine nk'uko twasobanuraga ukuntu amateka nk'uko yagiye ahererekanywa, amateka yagendaga ahererekanywa mu 6 byari byongeye kugenda, ariko umva gatoya rwose mu nteruro imwe navuga ko niba bagiye kuvuga ko aho nka FPRDM yagereye ku butegetsi, kubyibutsa nabyo ni mu by'ukuri ni nka ba runari n'abana cyangwa abuzukuru uko bashaka ba runari. Bimaze kugaragara nubwo kera byavugwaga na MNDCDR nyine tukabyamagana, kuko habaga harimo urwo rwango tutashaka twebwe kubiba nk'abantu bari muri opposition icyo gihe, ariko mu by'ukuri byaje kugaragara ko harimo ukuri. Ibyo bakora muri kino gihe neza ni nk'ibyakorwaga muri icyo gihe cy'irondabwoko cyari gikomeye cyane cyo mu ngoma z'abatutsi na runari. Nyuma yaho uyu munsi bitwaza jenoside, ni ikintu cyabaye kuko kibi cyane, bagifitemo uruhare, ariko rero barabyitwaza n'ibindi byose kugira ngo bakandagire ikintu cyitwa umuhutu. Bya bindi rero by'uko n'amoko asubiranamo nabyo byaratangiye hagati y'abatutsi, ntibakundanye, bagerageza kuzura ku muhutu, ariko abatutsi ba FPRDM bamaze abatutsi by'umwihariko abacikacumu. Urakoze, ngira wasubira ijambo. Urakoze cyane, nzisanzura rwose ndavuga mu magambo naguye cyane. Navugaga yuko nyine mu byerekeranye no gusangira ubutegetsi nk'uko amateka abitubwira byatangiye gupfira, kubera ko amateka yerekana ko, kandi amateka nyine nk'uko nyavuga, amateka yagiye ahererekanywa ku buryo abantu bagendaga babibwira abandi, bigenda bihererekanywa muri ubwo buryo. Hakaba hariho n'abantu bari bashinzwe kugenda bahererekanya amateka, bo bita nk'abacurabwenge. Ugasanga ariko cyane cyane amateka bahererekanyaga ni amateka yagaragazaga nyine ko yerekanaga ko ingoma ya cyami, cyane cyane cyami Nyiginya, ko iyo ngoma yari ifite imizi yangije, bakerekana ko nyine bakomoka, noneho bikaza kugera kuri Gihanga. Bakerekana kandi ko iriya miryango yindi, imiryango yavagamo abagabekazi, iyindi miryango ubwo ni Abega, Bahana, Bakono, bakerekana ko nabo bari bafite inkomoko ituruka kuri ibyo bimanuka. Berekanaga yuko bakomoka mbese uwitwa muntu, ubwo ni muntu yari afite mushiki we akurikira witwa Gasukiranya, akaba imfura Tutsi, bakabyara na Serwega na Mukono na Muha. Noneho ubwo Serwega na Mukono na Muha nyine nibo
bavamo abega, abakono n'abaha, bakaba ari abantu muri iyo miryango y'ibibanda. Noneho bakavuga yuko ngo banashyizemo n'undi muryango w'abasangwabutaka, kuko nyine nibo basanze aho ngaho. Noneho bakerekana yuko bagiye bavamo abagabekazi nyine mu basangwabutaka, ubwo nabo nyine abahutu niko bitwaga icyo gihe, cyangwa no muri ayo mateka niko berekanwa nk'abasangwabutaka, cyane cyane bakomokaga mu miryango y'abasinga cyangwa y'abazigaba. Ayo moko yombi basaga naho abazigaba n'abasinga. Bakerekana rero ko ngo urwo ruhererekane rw'abagabekazi bakomokaga muri iyo miryango werekana ko ifite isoko mu ijuru. Hakaba n'undi muryango umwe w'abantu nyine b'abasangwabutaka bari batuye nyine ku isi, mu baturutse muri abo basinga ari Ndoli, wari umusinga nyine ni umugabekazi wimanye na Ruganzu Ndoli, akaba nyine yari umusingakazi. Nyuma ye ko bitongeye rwose, kubera ko ngo bavuga ko ngo bagomeye ingoma, noneho nyine baba bagome. Umugome rero yagomba kwigizwa kure y'ingoma, ndetse n'umugome yaramuka agize ibyahanirwa agahanwa ku buryo buba nka kuri bavuze yuko bicaga abantu cyane cyane ababaga bayoboye nk'imiryango ikomeye y'abahutu cyangwa se n'impugu zari bakamwica, bakamushaka, noneho bakamanika ibishahu bye ku karubanda cyangwa se bakabyambika n'akaringa kugira ngo berekane ko abo bantu hasi. Ni ukuvuga ko uko amateka yagiye asimburana, icyo kintu cy'uko bamwe ari abantu bo hejuru bakomoka mu ijuru, hakaba n'abandi bo hasi cyane, icyo kintu nacyo cyagiye gikura. Ariko cyane cyane icyo cyarebaga gusa abantu baturukaga mu banyiginya babaga muri ya miryango y'ibibanda, abo bari basigaye, ubwo ni ukuvuga abega, abaha n'abakono. Ni ukuvuga ko abandi batutsi bo mu yindi itari iyo ngiyo ntabwo nabo nyine bafatwaga nk'abasangwabutaka, bafatwaga nk'abahutu. Nabo ni abantu bari barahejwe kuri nyine, bari nka giseseka, nabo ubwabo bari rubanda giseseka. Aho rero ibyo byazamuye nyine icyo kintu cy'uko abantu batareshya, badaturuka hamwe, ko bamwe baturuka mu ijuru, ndetse ubwo bazamuraga na ziriya ntekerezo shingiro, bakerekana yuko nyine baturutse mu ijuru, baturutse kwa Shyerezo nyine akaba ari we wasaga mbese agazwa nk'Imana ibintu byose. Icyo kintu rero ko cyagiye kizamuka cyatumye mu by'ukuri haba icyo kintu cy'uko abitwaga abagome, abantu bo hasi, bagomba guhakwa bakaba abaturage mbese bo mu rwego rwa kabiri. Icyo kintu abantu kigenda gihererekanywa uko byagendaga bisimburana, kigenda gihererekanywa gutyo kugeza nyine 50 n'ibindi, nyine iyo myuka yo kuvuga bati natwe turi abantu kimwe n'abandi, tugomba kureshya, twese tukagira uburenganzira bwacu. Ariko nanone bibeho ni uko burya Rucunshu yagize uruhare rukomeye cyane. Rucunshu yatumye ibintu umuntu yakwita yenda byinshi biyegayega, kuko ibintu babonaga ari ibintu koko by'ibitangaza, ibintu badashobora gukoraho namba, byakozweho icyo gihe. Aribwo ba Kabare banavugaga muri kudeta nyine bakoze, bica umwami wari uriho Rutarindwa, bavuga bati haguma umwami ingoma ihiriye mu nzu, bari batwikiyemo nyine umwami Rutarindwa, bakavuga ngo haguma umwami azwa. Ibyo bintu byose rero byatumye cya kintu gikomeye cyane ubwami bwari bushingiyeho gisa naho kijegajega. Muri uko kujegajega bituma abantu bagenda bibaza batari ko bya bintu abantu batubwiraga kubanza nta shingiro bifite, kubanza ari amayeri yo kugira ngo abantu baducure.
noneho ako kantu kagenda kazamuka. Ibyo byabaye mu mpera z'ikinyejana cya 19 ko mu by'ukuri ibintu bibaye burya mu myaka ikurikiraho abantu bagenda bakanguka bagasubiza amaso inyuma bakavuga bati ibintu byabaye byagenze bite, byaturutse he, byatewe n'iki. Ni nk'uko nk'ubu mu Rwanda iriya jenoside yakorewe abatutsi yabaye muri 1994, abanyarwanda ni ukuvuga abanyarwanda bose mu myumvire yabo icyo kintu kibarimo, bakomeza kugicukura, kugisesengura, bati byatewe n'iki kugira ngo bigere hariya. Hari ikintu kigeze kuvugwa na Musonera gikomeye cyane, avuga ati ni gute abahutu banganaga kuriya mu gihugu batashoboye kurengera abatutsi bakeya bari kumwe nabo. Ni ikintu gikomeye koko. Kiriya rero kikagaragaza yuko ni handi nyine kigaragaza yuko ubutegetsi ni ikintu gikomeye cyane mu myumvire y'abanyarwanda. Ni bya bindi by'irivuza umwami, intero ubutegetsi buteye niyo yikirizwa. Abaturage b'abanyarwanda batinya ubutegetsi cyane, barabutinya pe, ku buryo niba ubutegetsi buganishije ahangaha cyangwa hariya, abaturage niho bagana cyangwa se bakabunda bakicecekera. Icyo kintu cyagiye kigaragara mu myaka myinshi cyane, ku buryo n'ubu ndetse niyo twanareba mu gihugu ubu ngubu abaturage barababara ariko bagaceceka, bagashinyiriza, bakemera. Reba nk'ubu bati ntimugomba gusohoka, mugomba kuguma mu ngo, kandi mu by'ukuri cyababeshagaho cyaturukaga ku tuntu birukankagamo buri munsi, ariko baraceceka, bararuca bararumira. Nubwo yego bamwe ariho bagenda bagaragaza ko batazakomeza kubyihanganira, ariko inzara iriho irabasya, ariko bakavuga bati umwami yategetse ko tuguma mu ngo zacu. Ni ukuvuga rero ko uruhare rw'ubutegetsi rurakomeye cyane. Akandi kamwe nagira ngo mvuge mbere yuko mpijambo Dr. Nkiko Nsengimana amuniganya ijambo, naho Joseph Ngarambe nyine avuze ati ingoma ya Habyarimana yagerageje kugereza abatutsi no gukorana nabo. Jewe biriya ntabwo ariko giye mbibona. Icyo giye mbona nuko Habyarimana afata ubutegetsi yanze abanzi benshi, kuko ku ngoma ya Kayibanda abatutsi koko bari bakandamijwe mu buryo bugaragara, ko bikaba iyo ngoma ivuyeho asanga kugira ngo ahangane n'abo mu karere Kayibanda yakomokagamo, abo bitaga abanyenduga, ari byiza ko ku zindi mpande zose yaba afite amahoro. Noneho we agaragaza yuko ba Kayibanda nyine abo yari amaze gukuraho ndetse bakanabica ko ari bo babi, noneho haje abeza babohoye igihugu bagikuye mu Rwabayanga. Noneho yereka abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi ko nyine igisubizo ko kibonetse, ariko mu by'ukuri iyo urebye nyine uretse mu magambo kuvuga bati nyine ashyizeho leta y'ubumwe, niko byitwaga, na FPR DMA yashyizeho imaze gufata leta, na Habyarimana nawe yashyizeho leta y'ubumwe, ndetse ishyaka ry'ubumwe. Ni ukuvuga rero ko we yanze kugira abanzi benshi icyaha, kamanze kugira ngo mponyore bari abanyenduga, cyane cyane abo yarakwiye ku butegetsi, kuko hari impungenge z'uko gukura ku butegetsi abantu b'Abaparimehutu bakoze revolution muri 59, abantu bari bamaze imyaka 17 bagaragara ko ari nk'ibihanga bigahangamura cyami. Nubwo yari afite igisirikare akaba yarashyikiwe n'ibihugu bimwe na bimwe, yari afite n'ubwoba ko yenda abaturage bashobora no kubyanga bakaba hazamo n'ibibazo. None haravuga ati ni byiza ko mu gihe ndiho bavuye kuri ubu butegetsi, ni byiza ko mba mfite amahoro ku zindi mpande. Nkeka rero ko ari nayo mpamvu ya koko yegereje nabo ba Micombero cyane, ndetse akanagenda yerekana ko nyine abohoye urwa ko nta mututsi uzongera kurengana. Ariko rero iyo urebye imvururu avuga ko mbese yashingiyeho ko ngokore coup d'etat, izo mvururu abazigizemo uruhare ni abantu, ni nabo na gatatu, ni nabo bakoze coup d'etat, ku buryo insoresore abavandimwe babona
bari mu mashuri anyuranye hirya no hino, nibo bayoboraga ibitero byajyaga kwirukana abatutsi mu mashuri, ibitero byajyanaga amalisiti n'ibindi. Ku buryo rero mu by'ukuri burya umuntu ashobora kubeshya, ariko ikinyoma ntabwo gitinda cyane. Abatutsi bari babizi ko byari ukubeshya, cyane cyane ko bararebaga batese abantu bamenesheje abana bacu mu mashuri, abirukanye abantu mu mirimo hirya no hino ni bandi, kandi bakabona ko iyo ngoma ya MRND yabakamiye ari abantu mbese bari no ku ngoma bakomeye. Iki rero ni ikintu cyagaragaraga cyane, nyine bikaba bigaragara ko we icyo yashakaga yanze gusa kugira abanzi benshi. Hanyuma ikindi noneho mu gihe cy'intambara yaravuze ati iyi ntambara ntabwo nzayishobora nintahuza abahutu, nintagerageza gushaka ikintu cyatuma abahutu bose babona ko umwanzi ubateye ari umwe. Ni ukuvuga bati umwanzi ni umututsi. Ku buryo rero biriya yagerageje kuvuga mbere agaragaza yuko nyine agiye gukemura nk'ikibazo cy'abatutsi, ntabyo yakoze, byari amagambo gusa, kandi ni nawe washyizeho na rya kugira ngo batagira imyanya mbese batagira ngo batagira imyanya iruta ryabo mu gihugu. Icyo kintu nacyo cyashyizweho na MRND kugira ngo mu by'ukuri ikumire abatutsi nyine bo kugira uburenganzira nk'ubw'abandi banyarwanda abantu bari bakomeye muri MRND cyangwa se n'abandi na nyuma yaho n'abahoze bakomeye mu bati Habyarimana yateje abatutsi imbere, ariko noneho wabireba nyuma y'igihe ukavuga uti aho yateje imbere ni bandi bari hehe? Muri guverinoma ye yagizemo bangahe? Ba prefe b'abatutsi bari bangahe mu gihugu? Ba burugumesitiri b'abatutsi bari bangahe mu gihugu? Kugira ngo nibura ube wavuga usanga mu by'ukuri bavuga ngo yabateje imbere kubera ko ngo hari minisitire Ntashamaje, minisitire Murindangabo. Ugasanga muri guverinoma niba harabemo nka minisitiri umwe w'umututsi, byitwa ko ikibazo cy'abatutsi cyari cyakemutse. Ngira ngo no kutindana ijambo, ndazirikana yuko mwambwiye ko ngo amajwi wanjye adasohoka neza. Nagira ngo Dr. Nkiko Nsengimana twamuniganye ijambo agira icyo tubwira kuri ibi, narangiza ubwo turajya ku gice cya kabiri cy'ikiganiro. Murakoze cyane. Ntabwo mvuga byinshi ngo nsubire mu byo mwavuze. Icyo nashakaga kuvuga gusa ni uko icyo kibazo cy'abahutu n'abatutsi unarebye mbese mu ntangiriro ukirebye ni ikibazo cy'inka n'isuka. Ubona yuko kuva igihe cyose ikibazo, iyo mvuze inka mbavuze ubworozi, iyo mvuze isuka mbavuze ubuhinzi. Kuva igihe cyose ikibazo cy'ubuhinzi kitabangamiraga icy'ubworozi cyangwa icy'ubworozi ntikibangamire icy'ubuhinzi, habayeho gufatanya mu rwego rw'ubutegetsi. Yego hari abami bava mu twakwita abatutsi cyangwa ariko mbere yose icyo gihe usa naho ubona ikibazo kitariho, iki kibazo cy'ubwoko nk'ubwoko bw'ubututsi butariho. Muribuka yuko umuntu nka Mashira yarongoye Nyirantorwa, umukobwa wa Mibambwe wa mbere Mutabazi. Gahindiro yarongoye Bwiza bwa Mashira, umwami w'Induga. Gutyo hari abami wa mugani, hari abanyiginya bafatanyije n'abasinga gutera Mashira, wavuga ko bari abahutu n'abatutsi. n'iki. Mbese igihe cyose icyo kibazo kitari kiriho cy'isuka irwana n'inka, ubona yuko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kitariho. Aho kitangiye kuzira rero, cyatangiye kuza cyane ku gihe cya Rwabugiri.
Rwabugiri ashyiramo ibintu rwose bituma abafite inka mbese aribo bagira ibikingi byose, azana uburetwa, abantu bose barahakwaga, ariko yongeyeho uburetwa buba ubwo abahinzi b'abahutu, ku buryo mbese bagiye bakamera nabi cyane. Muzi nyine ubwo ni mu kinyejana mu 1899 muzi nyine ikintu cy'uburetwa cyaje kigatera ubwoba, mbese henshi navuga aho hari abahutu bategeka hirya hino bagira ibibazo. Ndumva hari ikiganiro twize gutanga kireba umugore witwaga Nyirashirembere wiswe Nyirafugi, yavuye iwabo mu Budaha kubera icyo kibazo, agera za Nyaruguru, ariko abantu bavuga bati hari ikibazo gikomeye, dukize rwose abatutsi n'ibiki byose kubera icyo kibazo cy'uburetwa. Icyo kibazo rero ngiye mu kintu cya mbere mbona ni ikibazo cyerekeye inka n'isuka, ni ikibazo cy'ubukungu muri rusange. Habayeho uko byageze aho inka iryamira isuka. Ibyo rero noneho n'ubutegetsi babwubaka uko kugeza mugani nko muri za 50 na kangahe, kugeza mu igabana, no mu igabana rinabaye abantu bagabanya inka ariko ntibagabana ibikingi. Ikibazo rero kirakomeza. Icyo kibazo ngewe nacyita ikibazo rusange muri ibyo bintu. Noneho hakaba n'ubutegetsi bw'ubwami bwarangwaga n'ubugome. Icyo kintu tugomba kukibuka. Ubwami na n'ubu kandi umwami muzi ko yaricaga agakiza, akabamba, akagaba, akanyaga, yari umugome ukomeye, akica agakiza, bagira no bamwita ko ari Imana, bamwita Nyagasani n'ibindi. Umuntu rero urebye umuntu wazanye akaduruvayo gakomeye hagati y'abahutu n'abatutsi ni Rwabugiri Kigeli wa kane, uriya bitaga ngo inkotanyi cyane. Niwe yari umugome biteye ubwoba, ariko niwe wazanye ubwo buretwa. Ubundi abahutu n'abatutsi barahakwaga nk'uko nabivuze mbere, ariko ubwo buretwa bwo kujya gukora, mbese buri gihe cyose ujya gukorera abo batware n'iki, noneho rero abahutu barakena koko. Kiba rero ikibazo koko gikomeye, kiba ikibazo navuga ko cy'ubwoko. Uretse ikindi navuga nyine umwami, ubugome nyine karemano niko bwari buri. Mwibuke rwose kera hari urutare rwa Kamegeri, muribuka, kugira ngo berekane hari ku ngoma ya Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura. Muzi ko hari umuntu wigeze gukora icyaha, noneho umwe mu batwari twaga Kamegeri atanga igitekerezo cy'igihano, avuga ngo bafate urutare barushyushye maze uwo mugome bamushyireho. Murumva uko byagenze. Nyuma umwami cyangwa uko yabigenje niwe barushyizeho, uretse uwo nguwo, ariko urumva ko n'umwami yabikoze uko biri kose. Murumva rero hari ubwo icyo kintu cy'ubugome gikomeye. Ibyo bintu ubwami bw'ikirenga bw'ubugome, ubuhake, uburetwa bwagiye buzana ibintu nakwita cyo kugira ubwoba. Ikintu cyo mu bandi mu bategekwa bakagira ubwoba, bagatiriganya, bakarega, bakagirana ishyari. Urumva noneho bizana rero umuco wo gukurikira buhumyi, kuko ubutegetsi ni uko buri, ni ukubukurikira buhumyi, ntushobora kubuvuguruza. Abantu baremuko batashobora kugira igitekerezo cyabo, kuko bari bazi yuko badashobora kukigira, kuko bakigize barindimuka. Ibi icyo kibazo cyo gukurikira buhumyi by'ubutegetsi binumvikana yuko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi by'urwo rwangano
koko ni ubutegetsi rubifitemo uruhare, kuko abaturage muri rusange bo mbese nanavuga nk'abatutsi bari mu Rwanda mbere ya 1993 n'abahutu bari mu 1993 bari mu Rwanda icyo gihe barabanaga hagati yabo, nta urebye hagati yabo nta kibazo bagiranaga, si ukuvuga ko bashyingiranaga gusa, ariko bari inshuti, byose nta kintu batakoranaga. ariko ubutegetsi mu bihe nka biriya by'intambara, mu bihe haje ibintu bagomba kugabana ari bikeya, ubutegetsi wa mugani bwerekana inzira iti dore umwanzi nguyu, kugira ngo kuko iyo yatangiye kuzuza ubwo bukene ni nabwo bwagiye bugaragara. tuvuge nko muri 1990 intambara itangiye mu Rwanda haratangiye kugaragara ubukene mu butegetsi, nibwo bwatangiye icyo kibazo wa mugani cyo kureba uburyo abatutsi baratangira bakurikiranwa ku buryo bugaragara. Impamvu rero Musonera yakivuze, nange ikibazo nange ndakibaza, kuki ari abatutsi bagomba kuba ibitambo? ari igihe nibaza ndavuga muri icyo gihe, mu gihe cya vuba, nk'uko mu gihe cya mbere insina ngufi zari abahutu, mu gihe cya repubulika insina ngufi zabaye abatutsi. Ubutegetsi bukumva yuko niba ufite ikibazo ugomba kugishakira igisubizo mu kwica cyangwa se mu kugirira nabi abatutsi. yewe mbona ari aho ngaho ikibazo rwose kiri cyane, bikerekana yuko ubutegetsi nihagumaho ubutegetsi bumeze nk'ubw'umwami bw'ubu, nk'uko Kagame hari, cyangwa se n'uko na Habyarimana muzi ko nawe yari umwami, yategekaga byose akagaba ibyo ashaka. muzi yuko niwe wategekaga leta, niwe wategekaga ingabo, niwe wategekaga ubucamanza, niwe wategekaga nta kintu ategekaga igisirikare, niwe wategekaga amaneko, nta kintu atategekaga, niwe wategekaga ishyaka n'ibiki. murumva ko rero iyo ubutegetsi butangiye kugira ibibazo, nyine bushaka insina ngufi mu gihe gishize zabaye abatutsi bari mu gihugu. iteka nibaza buri gihe bavuga nti abatutsi bazize iki bari mu gihugu? kuko wa mugani, uretse ko umuntu yakwibaza ikibazo cya revolisiyo yenda akavuga ati yenda na Habyarimana ntibayemeraga, abatutsi muri 1990 bari mu gihugu, abasigaye mu gihugu nabo babonaga revolisiyo, bayibonagamo ahantu bashobora nabo, kuko bari abakene abenshi abasigaye mu gihugu, nabo bari abakene, babona bashobora kubonamo inzira yo kuba abantu, yo kugira ikintu ku byabo no kujijuka no kuba abantu nk'abandi. nkaba mbona rero yenda muri make ntagiye kure, nahinira aho ngaho mvuga nti nabihinira aho ngaho mvuga nti ni ubwami bw'igitugu, umwami wica agakiza, ubugome bwe burenze, ubuhake n'uburetwa, ariko buzirikiye cyane kuri Rwabugira Kigeli wa kane. niwe rwose ubirebye ukuntu yakoze ibintu, niwe wapfunditse urwo rwangano rurazana n'ubu ngubu tukaba tutari twashobora kurubohora, kurupfundura. tugomba rero kurupfundura uko byagenda kose. urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana. twinjira ku ngingo yenda ni ingingo ya mbere tugikomeje, ariko ni ikindi gice cyayo, uruhare rw'ubutegetsi ruri hagati y'abahutu n'abatutsi. nagira ngo ndiho ndareba iminota cyahari, ariko rero tubangura, ndagira ngo uru ruhare rw'ubutegetsi ubwarwo turuvugeho, hanyuma tuze gukurikizaho ya ngingo y'intambara ya FPR Inkotanyi. nagira ngo nk'ijambo Jonathan Musonera, nagira ngo mbe ari we mperaho afate ijambo. uruhare rw'ubutegetsi muri uru rwangano rumeze rute?
urakoze muvandimwe sigisi muranyumva nanone turakumva neza cyane. yes ibibazo nabajije nabyo biri muri urwo ruhare rw'ubutegetsi, kandi mu by'ukuri mwagerageje gusobanura mu buryo buhagije iby'amateka yacu n'urwango. Uruhare rero rw'ubutegetsi ni rwo nkomoko y'urwango, kuko iyo urebye abanyarwanda ukoresheje ijanisha rwose nibaza ko 90% y'abanyarwanda muri ibyo bihe byose bari abakene kandi batarabashije no kugera mu ishuri. Ugasanga no muri ibyo tuvuga by'abahutu n'abatutsi bari basangiye ako kababaro k'ubukene, ariko noneho twa dutsiko dutoya turi ku butegetsi cyangwa ku bwami tugakoresha iyo rubanda ikennye ibabaye mu rwango cyane cyane rushingiye ku bayoboye. Uyoboye niba ari umuhutu cyangwa se ari umututsi, bagakoresha uwo mubare w'ubwoko mu gukomeza ingoma zabo cyangwa se kubakoresha mu buryo bw'urwango n'ubwicanyi. Ibi rero bikaba bigaragara ko ubwo butegetsi cyane cyane twari dutegereje muri revolisiyo, kuko abanyarwanda bari barababaye bakeneye ubwisanzure, kwishyura ukizana, uburinganire muri byose ntabwo byabashije kuboneka, ahubwo hagaragaye nanone udutsiko tw'abatutsi ba muri MDR Parmehutu bashyigikiwe n'abo bampatse ibihugu babashije nyine kugera ku butegetsi, bituma abatutsi bameneshwa, abandi bamburwa amatungo yabo n'ibintu byabo, bahunga igihugu. Nk'uko twabikomeje, Habyarimana afashe ubutegetsi igihe yakoraga kudeta, ibyo bihindura nyine isura. hari aho nyine nanjye ngaruka aho Yozefu nyine avuze ngo Habyarimana yahaye abatutsi agahenge. Agahenge yabahaye ni uko yari amaze gukereya abanzi bandi bo mu bahutu b'abanyenduga, amaze no kwica ubutegetsi bwabo, amaze kubafunga, abandi bamaze kubica kugeza n'aho bishe Kayibanda n'abari basigaye, asanga atazagira abanzi b'abatutsi ngo agire n'abahutu b'abanyenduga bitari kumworohera. Agahenge rero abatutsi babonye ni uko Habyarimana yahagaritse kubica, bituma bumva ko babonye agahenge ko kudapfa. Ariko si uko babonye agahenge ko abahaye umwanya wo kuba abanyarwanda nk'abandi, bagire uburenganzira mu butegetsi, bagire uburenganzira ku bintu byose, ahubwo yakoresheje n'andi mayeri yo gukoresha biriya bintu by'uburinganire. Yakoresheje imibare nk'uko bavugaga nyine 14%, 15%, 80% ugasanga umututsi umwe niwe yafashe nk'uko Sitiberi yari abisobanuye kujya muri guverinoma, bakavuga ngo ubwo ngubwo nyine babonye umwanya. Ariko mu by'ukuri nta gahenge kandi, kuko ubuzima barimo bwari ubuzima bwo kwirwanaho. Abana babo bagombaga kwiga ari uko bagiye mu mashuri hanze y'igihugu, kugeza aho baje gushyiraho amashuri yigenga, murabyibuka mwese. Nayo kandi ayo mashuri nyuma baje leta yaje kuyafata iyashyiramo byaringaniza nk'iryari risanzwe mu mashuri ya leta. Mu bucuruzi, abacuruzi ntabwo bari benshi, bari agatsiko gakeya nako kakoranaga na Habyarimana n'agatsiko ke muri za bizinesi, nk'uko tubizi uko bagiye bakorana n'abakaje guhakwa, uko bagiye bakorana n'aba electrogaze. Uriya wari muri electrogaze ninde? Uriya mututsi bari barashyize muri electrogaze. Abo bose bakitwa ko ari abatutsi bari ku ibere. Ariko uruhare rukomeye cyane ni urw'udutsiko tuba dufashe igihugu, cyane cyane ko
bagiye bafata igihugu bakoresheje intwaro n'ubwicanyi, bakarushaho noneho kubiba urwango hagati y'aya moko n'ubundi, kubera ko bari basanzwe bazi neza ko kuva kera mu gihe cy'ubwami uru rwango n'ubundi rwari ruhari, abatutsi b'abami bagiye bakoresha. Hari aho mwagarutse ko bagendaga bashahura abahutu, ibishahu bakabyambika karinga cyangwa bakabishyira ku karubanda. Uru rwango ni urwango rukabije, kubera ko nituza no kugera mu gice cya kabiri turaza kubonaho iyi sisiteme ya torotire na FPR DMA yagiye iyikoresha mu gihe cyayo. Muri konkluziyo yanjye ni uko yijyanye n'iyo ngingo, ni uko mu by'ukuri uruhare rw'ubutegetsi ari rwo nyamukuru mu rwango cyangwa se mu gukomeza urwango rwari rwarabayeho igihe kirekire mu banyarwanda. Nta butegetsi na bumwe bwigeze bujyaho ngo buce uru rwango, cyane ko abanyarwanda ari abakene, ari abantu batageze mu mashuri mu buryo buhagije, bituma rero muri ubwo bukene n'inzara babasha bakoresheje iyo nzira yo kwica bagenzi babo, bababwira bati abatutsi bagaruye ikiboko na shiku mu bice, dore n'ubundi babarusha ibintu byabo mu bisahure. Bagakoresha inzira mwene nk'izo za bugufi, zizi neza ko iyo umuntu ashonje nta kundi gutekereza, ashobora kwica mugenzi we kugira ngo amwambure ibyo atunze. Urwo rwango rero nkarangiza mvuga ko udutsiko dutoya tw'abategetsi baba bari mu gihugu bakoresha cyane cyane bashingiye ku dutsiko tw'ubwoko bakomokamo, bagakoresha izo nzira zo kwica rubanda rugufi ruba rurimo aya moko yose yazize inzara n'agahato k'ubutegetsi bubi. Hari akanegdote gatoya nshaka kubaha. Ku iwacu Nyanza hari umutwe witwaga Ngagi. Ndibuka nari umwana naje kubitekererezwa na papa tubwira ukuntu uyu mutwe wabashekeje Habyarimana amaze gukora kudeta. Uyu mutwe yararebye aravuga ati ariko ati Kayibanda yabinjije cyangwa se yaba umuswa, ati ubona nanirwe n'amagambo abiri gusa. Baramubaza bati se amagambo yananiye Kayibanda ni ayahe? Ati yananiwe kuvuga amahoro n'ubumwe. Ati hari ikindi Habyarimana yazanye se kirenze kubeshya avuga ngo amahoro n'ubumwe? Ati nawe yayavuga wenda ntaba yaramwishe. Ariko mu by'ukuri wareba agaragaza ko n'ubundi ayo mahoro n'ubumwe nubwo yavuze ariko adahari. Ibyo rero ugasanga utu dutsiko tw'abategetsi ari two dukoresha ibinyoma, noneho babona ubutegetsi bwaba bugiye guhirima bagakoresha noneho urwango rw'ubwoko, nk'uko twabibonye FPR itera muri 1990 ko batangiye bafata ibyitso. Ibyo byitso nk'uko twabibonye mu buryo bugaragara, benshi bavugaga ko ari abatutsi barimo bafatwa, ariko abenshi bafatwaga harimo n'abahutu b'abanyenduga. Ariko mu by'ukuri icyari kigamijwe ni ukwerekana ko abatutsi bari mu gihugu nta gaciro bafite, bavuga ngo bene wabo bateye abari mu gihugu bazabarimbura, kandi koko byarangiye 1994 babarimbura nk'uko bari barabivuze. Ibyo ni ubutegetsi bubi bugenda burema udutsiko tuzagerageza kurengera ingoma zabo, nk'uko tubibona ubu ngubu Kagame n'abambari be ba FPR bubaka intore n'indi mitwe nk'iyo ngiyo bibwira ko izarengera ingoma. Muri make reka ngarukira aho ngaho, wenda twinjire mu gice cya kabiri, iminota itaza kuducika. Murakoze. Urakoze Ishakwe. Muri iki kiganiro twise urwango hagati y'abanyarwanda ruturuka hehe, turi kumwe na Yozefu Ngarambe, turi kumwe na Jonathan Musonera, turi kumwe nagira rw'ubutegetsi muri uru rwango hagati y'abanyarwanda.
abami cyangwa se n'abaperezida icyo ubona barashishikajwe no kugira ngo iteka ubutegetsi bwabo bwabaga burimo amatiku menshi cyane, habaga harimo ibibazo binyuranye, noneho ugasanga igihe umutegetsi yamaragaho yarakimaraga ahanini yubaka ndetse kubaka n'agatsiko kazatuma ashobora kuboha uwo ashaka kuboha abuganisha aho ashaka. Ugasanga ariho imbaraga nyinshi cyane zajyaga aho kugira ngo batekereze kugira ngo bubake igihugu. Noneho n'abariya bavuga ko bagerageje kubaka igihugu, ubwo navuga yenda abavuga ko bubatse ibintu binyuranye nka Habyarimana cyangwa se na Kagame, nk'uko avuga ati Kigali ndayubatse, ndiho ndubaka ibintu by'ibitangaza. Ugasanga mu by'ukuri ikibazo abanyarwanda bafite, abo bategetsi basa naho batacyumvise, bo imbaraga bazishyira mu bintu, kuzishyira mu bantu. Ugasanga nk'uko Diane Rwigara yigeze kubivuga, avuga ati murubaka ibintu kandi aho kubaka abantu. Nk'uko yabivuze, kuko ni ikintu gikomeye cyane. Usanga imbaraga ubwo butegetsi buzishyira mu bintu aho kugira ngo imbaraga buzishyire mu kubaka cyane. Bahugiye nyine muri icyo kintu cyo kugira ngo bubake ubutegetsi bwabo, bibagirwa ko hari ikibazo gikomeye cyane hagati y'abanyarwanda, kandi ko icyo kibazo iteka kizajya kizana mbese ibindi bibazo bikomeye cyane. Yaba ari Kagame yaba Habyarimana, icyari kibashishikaje ahanini ni ukugira ngo bahe imbaraga, cyangwa Kagame ni ukugira ngo yubake kagira imbaraga, noneho ashyire n'ibintu hariya yubaka hirya no hino, yerekana ko igihugu mukuru abanyarwanda bafite, ugasanga ntacyo kibabwiye. Ntabwo ari ikibazo gishobora kwirangiza ubwacyo kitashyizwemo imbaraga ngo bemere ko ikibazo gihari, bemere ko kiganirwaho ndetse kinashakirwa umuti. Ntabwo ikibazo ubwacyo cyakwirangiza. None se ni gute igihugu cyamenetsemo amaraso angana kuriya muri 1994 muri jenoside yakorewe Abatutsi, igihugu cyamenetsemo amaraso angana kuriya, igihugu cyamenetsemo amaraso nk'ayo tugenda dusobanura ya jenoside yakorewe Abahutu, ni gute abategetsi batumva ko ikintu cy'ibanze gikwiye amahoro hagati y'abanyarwanda? Ni gute batumva ko icyo kintu gifite imbaraga kurusha ziriya za convention center? Bakumva ko ikibazo nyamukuru kiri hagati y'abanyarwanda bakirengagiza, abantu bakikomereza urugendo nk'aho nta kibazo gihari. Niyo mpamvu rero ngo wa mugani ubutegetsi buraruhembera, kubera ko ubutegetsi ikigaragara nta mu kumvikana kw'abanyarwanda. Ntabwo ubutegetsi bwifuza ko abanyarwanda bumvikana. Ubutegetsi bushingiye ku dutsiko iteka buba bushaka yuko abantu bagira ibyo bapfa, bagira ibintu bibatandukanya, kugira ngo bagire agatsiko kanaka biyitirira kabaha imbaraga z'ubutegetsi, noneho bityo ugasanga nyine niko gatsiko bishingikirizaho kugira ngo ingoma zabo zisugire zisagambe. Natanga ingero yenda mu magambo abangutse, nka Kayibanda ubutegetsi bwe Imana yabwubakiye ku Bahutu, noneho ugasanga umututsi arafatwa nk'umuturage ucagase. Ubutegetsi bwa Kagame bwubakiye ku Batutsi. Icyo ashaka kinagaragara ni ukugira ngo abereke ko hari umwanzi w'umuhutu urekereje ushobora kubica. Icyo ngicyo nicyo gikuru ahora ashyira imbere, ahora avuga ati aba bantu bashaka kugaruka gukora jenoside, muratange, murabe maso, ibintu birakomeye. Ariko ntibimubuze yuko baba ari Abahutu baba ari Abatutsi, aho ingoma igeze ubu ngubu irabica bose, aho ingoma igeze irica ku mpande zose. Ariko none abangaba icyo bazira ni uko bafite izi ukuntu bavugana n'abantu barwanya ibyiza twagezeho, abantu barwanya leta, bashyigikiye bariya bashaka kuzagaruka gukora jenoside mu gihugu, nicyo bariho bazira. Ugasanga mu by'ukuri ikiba kigamijwe ubwo kugira ngo bushobore kubona uko bugira imbaraga ziruta izo buba bufite iyo bukijyaho.
dukurikirana tukagana ku gice cya kabiri. Ariko mbere yuko tuhagana, utagize icyo avuga kuri ibi ni Bwana Joseph Ngarambe, nagira ngo afate nk'iminota nk'ibiri itatu, noneho tugane ku gice cya kabiri. mukurikirana igihe, ariko murebe igihe kiragiye rwose, mureke igihe ndiho ndakireba rwose, igihe ndiho ndakireba mu ruhare rwa FPR DMI mu ntambara rwose. murakoze. igihe ndiho ndakireba, nagira ngo Ngarambe afate nk'iminota ingahe kubaza ikibazo kugira ngo tubiganire, kubera ko hari ikibazo mwigeze kwibaza 6BL na Musonera, ngo mbese ni kuki ngo abatutsi baba abantu nyine bahora bumvikanirwaho nyine bavuga ko ngo ari bo batera ibibazo kuri izi ngoma z'abahutu. Mwabisobanuye byinshi, mu by'ukuri mwabisobanuye, ibyo bibaza, ariko mu by'ukuri n'ibisobanuro bigenda biza mu byo tugenda tuvuga. Ahangaha ahubwo hari ijambo byahise bingaruraho tutakoresheje wenda muri kino kiganiro, sinibuka niba twanabikoresheje mu gishize. Ijambo inyangarwanda. Inyangarwanda ni ibintu bikunze gucurwa n'ingoma iri ku butegetsi n'agaco nyine kayiri iruhande, abantu bakabita inyangarwanda. Umuntu yavuga ati iryo jambo mwatangiye kuryumva ryari, ahangaha twasaranganya mu mateka yacu tukamenya icyo gihe iryo jambo ryaziye. Yewe ndi umwana muri za 60 mbi Burundi, hari indirimbo yaririmbwaga n'impunzi ivuga ngo ganza ganza karinga ganza, bakavuga ngo ukuntu nyine ngo abahutu nyine bari ku ngoma mu Rwanda badakunda u Rwanda, ngo kandi utarukunda si umunyarwanda. Ntabwo hakoreshaga ijambo inyangarwanda, baravuga ariko utarukunda si umunyarwanda, utarukunda si umunyarwanda, ntakarubemo, utarukunda si umunyarwanda ntakarubemo, bakavuga ati ganza ganza kanza karinga. Urumva rero ni ideology nyine nubwo batari ku butegetsi, abantu bo muri runari niko umuntu yabita, abantu benshi b'impunzi 99% bari runari, babogamiye ku mwami. Kuri bo nyine abazungu na Kiliziya Gatolika bari babambuye uburenganzira bwabo bwo gutegeka ubuziraherezo, noneho babiha abantu b'inyangarwanda badakunda u Rwanda mu by'ukuri, batagomba no kurubamo. Aha nanatanga n'urundi rugero, muri iki gihe cya ntambara hagati ya 1990 na 1994 nigeze kuza mu Bubiligi, simvuga amazina, ku muntu w'inshuti wari umuntu ukomeye mu ndirimbo, ahurira n'abantu nyine bose bari barabaye aba FPR, wumvaga nyine bashyushye cyane muri bari inyuma ya FPR n'ibikorwa bya FPR. Mu gihe rero FPR yigishaga ibindi kuri Muhabura n'ahandi, ivuga nyine ubumwe bw'ukuntu abanyarwanda bafitiye u Rwanda rufitiye urukundo, n'abanyarwanda bose nta kuvangura, bose ari bene kanyarwanda. Uwo muntu ntabwo yari yamenye ko ndi n'umuhutu. Twari ni igihugu nyine w'umuhutu wari aho ngaho twari mu Bubiligi, ariko akabona ntiyamenya ko ndi umuhutu. Aza kuvuga ati abahutu icyazana ngo nabo bazahunge bumve. None bari aho bose bari bitwaye benshi, ntitwari munsi y'10, bararebana babura uko bamushema inzara. Ndaseka ni mu mureke yivugire, ariko ni mureke yivugire. Yari umuganga, yari umuntu ukomeye w'umuganga, yabaga mu Budage niba nibuka neza. Nawe ahita nyine ubona bimubaje ko nyine hari umwumvise avuze ibintu nk'ibyo ngibyo, ngo wamana n'abahutu nabo bagahunga bakumva. Ibyo bintu by'inyangarwanda, abari ku butegetsi cyangwa se n'ababushaka bagafata abo badashaka bo mu bwoko n'ubu cyangwa wenda n'akarere kanaka ko nabyo birimo, cyangwa se inkomoko zimeze ko n'amatutsi bibaho, bati muri nyangarwanda nitwe turukunda. Icyo gihe rero gukunda u Rwanda no kwanga u Rwanda, murumva yuko ubwabyo ari amagambo bagenda batsindagira n'ideology abari ku butegetsi cyangwa se bashaka kugira ubutegetsi bagenda bashimangira. Bityo rero niyo baburiho bahora bashimangira urwo rwango, bakavuga bati umwanzi ni uyu nguyu. Mu kanya 6BL sinzi imbanza 6BL bikomeje bavuga ati bahora nyine nk'uko babwira abatutsi bati batutsi murebe neza, niko bimeze muri kino gihe, batutsi murebe neza, umwanzi arugarije, umwanzi buri gihe ni umuhutu.
nubwo baba batabivuze gutyo muri ayo magambo aba ari umuhutu. Umwanzi arugarije, murebe neza, ndetse utarebye neza cyane wowe wumva ari umunyarwanda bakamukindura nka kuriya kwa Bakizito. Ku gihe cy'abahutu niko naho byagiye bigenda. Umwanzi wahoraga yugarije u Rwanda yabaga ari umututsi, yaba umututsi wo hanze yaba umututsi w'imbere. Ku bwa Habyarimana ntekereza ko bagosora ya raporo yabisobanuye neza, ivuga iti umwanzi w'u Rwanda ninde, n'umututsi w'imbere, ni amashyaka atavuga rumwe na MNDCD, ni abantu bose batishimiye ubutegetsi, n'umututsi uwo ari we wese, yaba uw'imbere yaba inyuma. Nuko nagira ngo ndenzeho, kuko ibyo ari byo byose gukoresha urwo rwango kandi uvuga ko ukunda u Rwanda ni ikintu cyabaye intwaro, ni intwaro mbi cyane, ahubwo nicyo tugomba kurwanya muri kwa gushaka gushyira imbere ukuri no kumva ibibi biri muri twebwe nk'abanyarwanda, kuko abanyarwanda ahubwo tubifitemo uruhare. Nongere mbaze icyo kibazo nk'uko nakibajije. Murakoze. Urakoze cyane Yozefu Ngarambe. Reka tujye ku kindi gice cya kino kiganiro. Nagira ngo nyine icyo gice ni ikirebana n'iriya ntambara yatangiye mu Kwakira muri 1990. Ndagira ngo ijambo mpite ndiha Jonathan Musonera. Musonera, mikoro birafunguye. Musonera ntabwo ndiho mwumva. Reka tube dukomeje. Musonera, uranyumva? Uranyumva neza? Vuga, turakumva Musoni. Agomba kuba afite ikibazo cya tekinike, ndabona avuyeho. Nyine ubwo twari tugiye kujya ku gice gikurikiyeho. Reka mbenshyizemo hari akantu hano yigeze kuvuga, ndaza kugasobanura nyuma. Reka mbengashyizemo mu mwanya dutegereje ko agaruka. Ibintu by'amoko iwacu niyo yamunze igihugu, kugeza aho ukuri kutagihabwa agaciro, ahubwo mbere y'ugiye kuvuga anavuga ukuri babanza kureba amazuru, uretse ko ahanini baba banabeshye. Kandi ndashaka kugira ngo ngaruke ku kintu gito ubuke yavuzeho, ngo hari jenoside yakorewe Abatutsi, ngo hari n'abandi bantu bapfuye. Iyo mvugo sinyemera. Impamvu ni iyi: abandi bantu ni bande? Ni abazungu, ni abagande, ni abanyarwanda. Hari abahutu bapfuye bazira uko Imana yabaremye. Two kujya icyo kintu abantu benshi bakunze gutinya kukivuga. Kubera iki? Kubera iriya leta. Abo bapfuye ni bande? Ni abahutu bazize uko baremwe, nk'uko Abatutsi bazize uko baremwe. Rero ndabinginze, ntabwo ubwiyunge, ubufatanye, kugira ngo umunyarwanda azumve ko afite amahoro, atamenya ukuri, cyangwa se ngo umuntu ahabwe agaciro ke nk'umuntu. Abatutsi se bazize iyo jenoside, bo yabaye agaciro ko amagufa yawe yayamanitse mu kabati hariya? Nta nubwo wasobanura. Ese amagufa y'Abatutsi n'Abahutu bayatandukanye utari amagufa? Wenda ko amazuru utari buyabone mu magufa. Ukwiye kujya habona, kuko niba dushaka kubaka urukundo mu banyarwanda, igihugu dushaka kiri imbere hariya ni igihugu kirimo ukuri. Ndibaza i Buruseli, wavugiye i Buruseli ku itariki 23 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2012, yahise icyo gihe niko yitwaga Ikondera Info. Ni mu kiganiro mbese mbwirwaruhame cyari cyahuje abantu baturuka mu mashyaka atandukanye, ku buryo rero wabonye umwanya wo kugira ngo usobanure ibintu bimwe na bimwe bakora politiki batinya no kuvuga berura, kandi bavuga ko batavuga rumwe na leta,
bavuga ko bashakira umuti ibibazo by'igihugu. Nari ijambo haba ikibazo cya tekinike, ndagira ngo nguhe ijambo ukomeze tuvuge kuri kiriya gice kirebana n'intambara yatangiye mu Kwakira umwaka w'1990. Musonera. Urakoze muvandimwe Sixberi. Nibyo nari ngize ikibazo cy'umurongo wa telefone, kandi nanone ngushimire cyane iryo jambo wari ushyizeho, bigaragaza ko uko kuri twamye tukurwanira kandi ko ariko kuzadufasha gutsinda. Ari nayo mpamvu Rwanda Truth Commission twayishyizeho kugira ngo izahe buri wese uburenganzira bwo kuvuga ukuri kubyazi. Reka twinjire muri iki gice cy'iyambere Ukwakira 1990, FPR Inkotanyi ziteye u Rwanda ziturutse Uganda. Mu by'ukuri iby'iyi ntambara nagiye mbivugaho inshuro nyinshi. Urwango n'ubukana bukarishye nasanze muri iki gisirikare byahinduye byinshi ku buzima bwanjye, kuko urebye uburyo iyo ntambara yari iteye n'uburyo yakorwaga, ibyinshi wasangaga ibyavugwaga cyangwa se ibyari byanditse mu mpapuro bya porogaramu 8 za FPR zari zinyuranye cyane n'ibyakorwaga mu gisirikare cyangwa se ibyakorwaga ku ruhembe rw'umuheto mu gihe cy'intambara. Nagiye mbivugaho mbigarukaho kenshi. Uru rwango n'ubugome bwari buhari bwasubije mu mateka nari narize mu ishuri y'ibijyanye n'ibyo twarimo tuvuga mu kanya by'ibiboko, shiku n'ibindi. Ibyo bintu mu by'ukuri byarakoreshwaga no mu gihe cy'intambara ya FPR. Uwabaga yakoze agakosa yagombaga gukatirwa ibiboko akubitwa. Umwana wananiwe wagerageje gushaka gutoroka ngo asubire za Uganda, utarakubitwaga ifuni yakubitwaga ibiboko 400. Hakaba abakubitwa 200, abakubitwa 100 bijyanye n'uko bamukatiye izo nkoni kubera ikosa ryabaga ryakozwe, cyane ko iyo wakubitwaga izo nkoni cyabaga ari igihano cyoroheje, ubundi igihano cyari agafuni. Iyo rero urebye mu ntangiriro z'intambara ukareba uburyo abantu bagiye bapfa, wahera uburyo General Fred Gisa Rwigema wari uyoboye Inkotanyi muri 90 yapfuye, n'uburyo ibyo bintu bihishwa ntibijya ahagaragara. Wamara kubibona ukareba uburyo abari bamwungirije ari bo Bayingana na Bunyanyezi bapfuye, kugeza aho Kagame aho yari muri Amerika abaza niba batari Rwigema yashizemo umwuka. Ngira ngo mwakurikiye interview yavuga ko ngo yabirose, abaza niba byarangiye. Muribuka neza uko yaje abo bandi bose bakicwa, Bunyanyezi na Bayingana, hakurikiraho n'abandi basirikare benshi twagiye turondora. Noneho wareba uburyo ibitero byakorwaga n'uburyo abahutu bitwaga, cyangwa se uburyo bazaga mu gisirikare, uburyo bavanguraga bakamenya abahutu bakamenya abatutsi bavuye i Rwanda, cyane ko nta tandukaniro rinini ryari riri hagati y'abahutu n'abatutsi bavaga mu Rwanda, kuko urebye bashyirwaga mu gatebo kamwe. Bavuga ko abasigaye mu Rwanda bari abahutu nabo bari bataniye. Abenshi bagiye bicwa, ababashije kurokoka ni inkiri ya hato nka yafu isigara mu bugari. Ariko noneho wareba mu igabwa ry'ibitero
wareba uburyo bwakoreshwaga mu bwicanyi na sisiteme ukuntu yari yubatse, wakwibaza utese uru rwango rukarishye rufite ubukana bumeze uko twagiye tububona bwari bushingiye ku ki? ngira ngo mwese uko turi kumwe muri iki kiganiro ndetse n'uko dufatanije muri iyi nzira yo kurwanisha ukuri no kwerekana amateka yacu, nkunda kubabwira ngo ntabwo muzi FPR Inkotanyi, ntabwo muzi DMI ubukana bwayo. Muramutse muyimenye, uwo ari we wese yakora ibishoboka akayirwanya yivuye inyuma amasaha 24 ku minsi 7. Kubera iki? Kubera ko ubwicanyi bwagiye bukorwa mu buryo bw'ubuhanga, mu buryo buteguye, mu buryo butari mu by'ukuri nk'ubwo twagiye tubona bwakoreshwaga n'abicanyi bo mu butegetsi bwa Habyarimana muri jenoside. ubu bwicanyi bwagiye bukorwa intambwe ku yindi uko twagendaga dufata uduce twagiye turwaniramo kuva 90 cyane cyane, ariko ubwicanyi bwakaze mu gihe cya 91 kugeza 94 dufata igihugu, niho ubwicanyi bwari bukarishye cyane, kuko nyuma y'iyicwa rya Rwigema na Bayingana na Bunyenyezi intambara yabaye ntinaniranye, habaho gusubira inyuma no kongera gutekereza ubundi buryo bwo kurwana intambara, ari nabwo Kagame yazaga agafata ubutegetsi bw'inkotanyi, agafata FPR, agafata na RPA, igice cy'igisirikare ndetse n'igice cya politiki, ku buryo nubwo byitirirwaga ko Kanyarengwe ari we perezida wa FPR n'abandi bose bari bamwungirije, ariko byose byayoborwaga n'ishami rya DMI. Iryo shami rya DMI niryo byari bikubiyemo imitwe cyangwa se amashami yo kwica, yaba ari ayica abasirikare banenga ibikorwa bikorwa nabi cyangwa se ibikorwa bikorerwa abandi basirikare, yaba ari uburyo bwo kwica abahutu aho twagendaga tunyura, byabaga ari uburyo buteguye cyane, nk'uko n'ubundi nagiye mbisobanura mu biganiro byabanje. Mwambaza mutese DMI yari kintu ki? Ubundi mu bigaragara DMI ni ishami rishinzwe iperereza rya gisirikare, ubundi nicyo ryakagombye kuba rikora. Ariko mu gihe cy'intambara ndetse no muri iki gihe, nshaka no kugira ngo abadukurikiye banabyumve neza, amashami yose mubona muri kiriya gihugu, mwumva ngo hari polisi, ngo hari daso, ngo hari inkeragutabara, hari igisirikare, hari iki, ibyo byose umutwe ubikuriye ni DMI, niwe utanga amategeko muri izo nzira zose. Nta kintu na kimwe gipfa cyangwa cyitwa kidakontrowe na DMI. DMI yari yubatse ku buryo buteye ubwoba. Igisirikare uko cyari cyubatse, nk'uko n'ubundi nagiye mbisobanura, nagiye mbereka ukuntu section y'abasirikare batarenze 15 habaga harimo abaneko bagera kuri 3, noneho platoon irimo abasirikare bagera kuri 40 cyangwa 45 babaga bagizwe mu by'ukuri ni section 3 zabaga zigizwe n'abamaneko batari munsi y'9 mu basirikare 30 cyangwa 35 40.
noneho mugende muzamuka murebe ko imwe cyangwa kampani imwe iba ifite platoon 3, murebe mugende mukuba mwumve abamaneko baga barimo. Noneho hakaba ishami ubwaryo rya DMI, abo ni abasirikare bakoreraga n'abamaneko bakoreraga mu gisirikare imbere. Ishami rya DMI ryabaga rifite batayo yaryo, iyo ishinzwe gufata abasirikare bafatiwe ku rugamba bakabajyana mu training wing, aho bahabwa imyitozo n'izindi nyigisho zijyanye n'imiterere y'igisirikare bajemo aho bafatiwe, cyangwa se gushyira abaturage inyuma y'imirwano kugira ngo babarindire inyuma. DMI rero ntabwo ari ku bundi yabikoresheje, ahubwo abo baturage yarabicaga, ikica abo basirikare bafatiwe mu mirwano, ugasanga icyo ishinzwe ni ukugenda inyuma y'abari ku front line igenda yica ariyo mbega ari nka cyo yari igamije. Twihuse cyane mu bigaragara cyane, byagaragaye cyane mu buryo bugaragara 1993 n'94. 1993 mwabonye impunzi za Nyacyonga, impunzi nyinshi zagiye zihunga igihugu zikwira mu gihugu hirya no hino hatari imirwano, nizo zagenda zigusobanurira abacitse ku icumu uko byari biteye. Noneho 1994 namwe mwari muri kiriya gihugu, twagiye tubiganiraho uburyo iyo systeme yari yubatse n'abari bayikuriye n'uburyo bagendaga bica abo bantu. Ugasanga mu by'ukuri n'uyu munsi wa none abari kuri top y'abicanyi nibo bakiyoboye kuva muri cya gihe cy'intambara. Uretse bamwe bahunze, abandi baricwa. Urebye ubundi systeme yari yobowe na Kagame, hagakurikiraho Kayumba, hagakurikiraho Steven Barinda, hagakurikiraho Nziza na Rwahama. Abo nibo bari bakuriye ubwo bwicanyi bwose. Noneho bakagira amashami yabo ayobowe na Badani n'abandi bari baratoje muri ayo mashami y'ubwicanyi. Ariko kuri top hariho Kagame, Kayumba, Steven Barinda, Rwahama na Jacques Nziza na Kabarebe wari escort wa Kagame, ariwe wa coordinatingaga ibyo bikorwa cyane cyane hagati ya Kagame na Kayumba Nyamwasa, kujyana amakuru amwe yavana kwa Kagame ajyana kwa Kayumba, andi akavana kwa Kayumba yasubiza kwa Kagame, kwanga ko ibintu bigenda bica ku byombo twavugiragaho ku buryo bitamenyekana mu biri bukorwe. Noneho Kagame koherereza Kayumba ibigomba gukorwa akabishyira mu bikorwa, aho bagomba kwica, aho twagiye tuvuga za Byumba, za Giti, za Kibungo, aho hose akagenda atanga amabwiriza muri ya mashami ari mu gisirikare imbere, akagenda akora ayo marorerwa. Noneho na ya batayo iri inyuma igenda yica. Niko byagenze rero ku Gikongoro, Ikibeho, niko byagenze mu Ruhengeri, niko byagenze muri Kongo, niko byagenze Gisenyi, ni nako byagenze Rutare, ni nako byagendekeye Abagogwe n'Abanyamurenge bari mu nkambi ya Nkabira, aho babateye bakabica bavuga ngo ni FDLR yateye, ariko mu by'ukuri ari inkotanyi zinjiyemo, ku buryo izo mpunzi z'Abagogwe n'Abanyamurenge bavuze bati no ntabwo abantu baduteye, bamwe twababonye n'abana bacu. Byabaye ngombwa ko iyo nkambi bayisenya, bamwe babajyana ku Kibuye, abandi Byumba, barabatatanya kugira ngo hataguma ayo makuru ataguma gukwira. Ubwo bugome bwose buteye butyo bwagiye bukorwa mu buryo bwari bwarateguwe mu buryo bwiza bwo kwica Abahutu mu by'ukuri. Ari naho nshaka kwihuta kugira ngo ngaruke ku byobo bigenda bigaragara ubu ngubu, by'aho bagenda bavuga ngo babonye imirambo, bacukuye ibyobo birimo imirambo y'abishwe, ngo
ngo b'abatutsi ngo ibihumbi umwaka ushize bavugaga ibihumbi 84 ibihumbi 84,415 ngo bataburuwe i Kabuga muri kariya gace. Nanone ibi nigeze kubivugaho mu kiganiro. Ibihumbi 84 byataburuwe ntabwo interahamwe zigeze zigira umwanya wo gucukura ibyobo byo kuzahambamwo abatutsi. Interahamwe zaricaga zikajugunya ku karubanda, ntabwo zigeze zigira umwanya wo kwica ngo babashe kwica ahantu wakoranyiriza abatutsi 84 ubirunde mu mwobo. Ahangaha aho twafataga ndibuka turwana Butamwa, muri kiriya gice cyose hari abahutu bahunze baturuka za Bugesera no muri biriya bice za Kibungo, baza berekeza za Butamwa muri Kigali ngari. Uko bazaga basanze aho ngaho twarahafunze. Ndibuka ko tujya kurwana mu Kigali twagarutse dusanga DMA niyo yari ishinzwe icyo gice cy'inyuma, hari abantu benshi yiciye mu mashuri na za kiliziya. Icyo gihe Colonel Ngoga wari uyoboye batero 59 atanga itegeko ry'uko bazana amakamyo abantu bari basigaye aho bakabatwara. Tunagira ni ibibazo na DMA abamenyesha bavuga ati ntabwo mwaje ahangaha kwicira abantu ahangaha, mutumuke muve hano. Basubira inyuma epfo cyane, nyuma yaho twarwaniraga. Abo bantu bagiye bapakirwa amakamyo bajyanwa za Kabuga, n'abandi baturukaga i Kigali, bamwe bajyanwaga i Kabuga abandi bajyanwaga i Byumba, kuko hariya Kabuga twanahafashe vuba rwose. Imirwano yari imaze nk'ibyumweru nka 2 cyangwa 3, ntabwo hari hagapfa abantu benshi cyane nk'uko byari biri byagenze ahandi hantu. Abo bantu rero benshi bishwe nibo batabwe muri ibyo byobo, kuko byakorwaga na DMA n'igice kinini cyari kiyobowe na Rwahama cya military police, n'ikindi cyari kiyobowe na Mugambage cyari kirimo abakada bari aba political commissioners. Abo nibo bari bagize igice cyo kugenda bacukura ibyobo no kwica bashyiramo imirambo y'abahutu bagiye baturuka hirya no hino. Aho rero mu gihugu hose niko iyo systeme yari iteye, kandi ndize no Kayumba yarahunze, n'ama escort yari yo barutayombya n'abandi bashobora ibi bintu babaye abantu b'imfura, uretse ko ndahamya ko banabugira, bakagombye ibintu kuzabisobanura neza kuko nibo bari babikuriye, ni nabo babikoraga. Ibindi byakorwaga na badani, nibaza ko ba Sixbert bari barahungira ngira ngo zabyumba, ibi barabizi barabibonye, nabo muri bo bagarukiye ku rwobo. Ikindi nagarukaho ni buriya bugome nanone mwavuze bwo gushahura bwakorwaga n'abandi. Iyi ni imwe muri systeme nanone ya FPR yagiye ikoresha muri 1994 tumaze gufata igihugu, aho yashakaga bamwe mu bahutu bazakorana nayo, yagiragaho ibanza gushahura ikagira nabo ikorakora ku bugabo bwabo, ibereka ko nibatemera amategeko yabo bazabashahura. Bituma abantu bamwe bemera gukorana nabo mu buryo bari barabaye ibikange barahahamutse. Bamwe muri bo bashobora kuba barahunze, abandi bakaba bakiri mu gihugu imbere. Ubwo bugome bwose nubwo bwicanyi bwagiye bukorwa ntibuvugwa. Ikindi, ntabwo abahutu bigeze bahabwa umwanya wo kugira ngo babashe kuvuga ibyababayeho, babashije no kuririra ababo no kubashyingura. Uyu munsi wa none FPR DMA igenda itaburura ibyo byobo ivuga ngo ni abatutsi bishwe muri 1994. Noneho ukaba wakanibaza uti ese kuki ibyo byobo buri gihe bategereza ko ukwezi kwa 4 kugera bakabona gutaburura? Ibyo 84 navugaga by'umwaka ushize babitaburiye ngira ngo ku itariki 5 z'ukwezi kwa 4 umwaka ushize. Ubu ngubu babitaburiye ejo bundi ku itariki 7. Ni iyihe mpamvu ituma buri gihe bagomba gutegereza ko bataburura muri uko kwezi bataragiye babigaragaza
mu bihe byashize. Ndabona umuyobozi wa radiyo amereye nabi, reka ndekere aho ngaho mpe ijambo bagenzi banjye. Murakoze. wakomeje kuvuga ugasoza yenda ko igihe cyari kigeze ariko nanjye ndumva kimwe nawe twasoza usoza wasoza wenda umwe muri mwe yasoza, wenda Joseph cyangwa wowe. Murakoze. mu magambo make yagiyeho cyane rwose navuga yuko ihembera rwango ryagiye riba intwaro y'ubutegetsi bunyuranye uko bwagiye busimburana mu Rwanda rwacu, haba ku ngoma za cyami haba no ku ngoma za repubulika. Urwango rero rukoreshwa mu gufata ubutegetsi no mu kugerageza kubugumana. Wiyemeje gukira ubushita agomba kuburata, bityo rero twebwe nka Rwanda Truth Commission cyangwa se ishakwe Rwanda Freedom Movement tugomba gukomeza gahunda yacu yo kuvugisha ukuri, yo kwamagana ibi byose byagiye bibangamira umunyarwanda, ibyo nibyo bizazana mu by'ukuri urukundo, kuko ahatari urwango mu by'ukuri urukundo rutangiye kugira imbaraga. Bityo rero dukomereza aho ngaho rwose, kandi rero nishimishwa nuko hari abantu batoya, urubyiruko rwatangiye kumva ino message, basigaye bavuga rwose ukagira ngo nitwe turiho tuvuga. Murakoze nshuti mwari muduteze amatwi. Rero ino ni radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement. Twari dukora ikiganiro kijyanye na association yacu yitwa Rwanda Truth Commission. Mumaze benshi kumenya naho ubutaha ikiganiro cy'uno munsi twari duhuriyeho na Sixbert Musangamfura warukiyoboye, Dr Nkiko Nsengimana wari umwe mu bagomba nyine gukora icyo kiganiro, kimwe na Jonathan Musonera. Abo bombi bakaba kandi bari ari abayobozi bakuru ba Rwanda Truth Commission. Nanjye Joseph Ngarambe, umuyobozi wa radiyo, wari waje gufasha Sixbert Musangamfura umaze iminsi ayiyoboye. Naho ubutaha rero nshuti muduteze amatwi, kandi rero dukomeje kwifatanya mu kababaro n'abagiye bababazwa n'amateka yose bose yo mu Rwanda, abahutu, abatutsi, abatwa, ndetse n'ababonye ubwenegihugu ku bundi buryo cyangwa se banarikirenganiyemo ari abanyamahanga. Ijoro ryiza rero aho bwije, umunsi mwiza utari urindwa coronavirus, aho bukeye wenda kuba kibasha gukora.